Karabutara amakuru meza fresh. Iki gitaramo bigomba guhinduka. Ni ibiki byahindutse, ni ibiki bitari byarahindutse? Ni byinshi. Timing. Ibitaramo byose byo mu Rwanda biratinda. Saa 11 uko nabwiye abanyarwanda twe twatangiye igitaramo. Ikindi saa 3 dusoje igitaramo. No kuvuga ngo byahindutse already, hari n'ibindi byinshi ariko icyo nicyo nibuka. Gukorera ku gihe cyangwa se kuba mwubahirije amasaha ni bimwe mu bintu abantu bagiye bakunda cyane, bagiye banagarukaho, ariko nanone abantu bakaba bagiye bagaruka ku kintu kimwe cy'uko benshi bagiye bishyura amatike bakabura ahantu bicara. Iki kintu kiragitekereza? Iyi sare ni ntoya kandi ntabwo twe expecting ko turi bubona abantu bangana gutya. Bivuze ngo next time tuzashaka sare nyine iruta abantu. Hari nabo babujije kwinjira hanze kubera umubare wabinjiramo hano wageze. Rero I'm very sorry, nsabye imbabazi abanyarwanda babuze uko binjira, ariko next time we promise yuko bizikosora. Nkuko ngewe nkunda kwiga ikintu cyose kimbera isomo, ubwo no kuvuga ngo butaha nicyo kintu nanone nzitaho kugira ngo hatazagira umuntu ubura aho yicara. So abantu bitaga iki wenda ku kindi gitaramo kizabaho, dore ko bimwe mu byaranze iki gitaramo ni ibintu byagiye bigarukaho kenshi, bagiye bishimira performance, bagiye bashima bamwe mu bantu bateguye ibi bintu. Ni iki kintu kigiye guhinduka kuri ibi ngibi byabaye? Ibihe bijyanye n'ibiki? Bijyanye n'uko abantu bakunze igitaramo, bitabiriye iki gitaramo, n'uduke gashya mu kindi gitaramo. Ni imyumvire yahindutse, abantu bamaze kubona ko industrial comedy irakora. Ikindi ni ukuvuga ngo ubutaha nituvuga isaha bazahita bumva yuko turi butangirire ku gihe. Saa 9 twari twanje setup hano, kandi urumva abantu bateguye igitaramo nyuma y'icyunamo, ariko mu byumweru 2 tukaba dukoze ibintu bimeze gutya. Nanjye nakoresha imbaraga zikomeye, ariko ndashima Imana ko bigenze neza. Mvuga ngo ubutaha ni buri mu mezi 3 tuzadukora iki gitaramo, kugira ngo tugitegure neza. Amezi 3 tuzadukora ikindi gitaramo, abantu baryoherwe. Bisubiremo, nsabye imbabazi abantu babuze ko binjira. Umuntu uri mu bateguye iki gitaramo, ni izihe mbogamizi wumvaga ko uri buhure nazo byakwanga byakunda? Izi imbogamizi wumvaga ko uri buhure nazo mbere y'uko iki gitaramo? Imbogamizi nyine ni timing, ko ntabwo ngewe ndi umu soundman, sindi umu DJ sinji, kugira ngo abantu bose bari mu nshingano zabo, abasetinga byose bigende kuri time, byamfashe kugira ngo na achieving iki kintu. Rero ubwo bana nifite bwa mbere ndi umukomediye, ariko guhera saa 6 narindi hano kugira ngo iki gitaramo kigende neza. Bivuze ngo nari mpangayikishijwe nuko saa 3 dushobora kugira setup itararangira, ariko ndashima Imana. Uri umukomediye, uri umwe mu bagize itsinda rya Demikazi, ariko ntabwo abantu bigeze babona ugaragara nk'umupafoma wa komedi, bagiye babona ugaragara nk'umuMC uyoboye ibi birori. Ni ukubera iki ibintu wabihisemo? Ni ukuvuga ngo nashaka guhostinga, kubera ko nta wundi muntu nizeye ko mvugira ibintu nk'uko mbishaka, yakipinga ya time. Aho kugira ngo mvuge ngo MC yanyiciye igitaramo, nabaye MC. Ubutaha nzaba umupafoma, shaka wenda umu MC, ariko tugire ukuntu tubyaranje abigenze nuko abishaka. Cyangwa igitaramo cyanjye Jafet abe MC, ariko umu MC kunyicira igitaramo nibyo nanze, kugira ngo mbe host, ibintu mbyikorere, menye ngo umuntu akoresha iminota bigende neza. Ikindi cyitwaga bigomba guhinduka, kandi ko kuratubwiye ngo hari ibyahindutse ugereranyije n'ibindi bitaramo byabaye. Ikindi gitaramo gikurikira kiraza cyitwa ngo iki? Ese birakomeza byitwa bigomba guhinduka koko uko byahindutse, cyangwa urashaka irindi zina mu kintu? Abiterwa n'abahanzi mfite muri Demikazi. Ushobora gufata undi mukomediye nawe tukamukorera igitaramo bitewe nuko twabiteguye. Gusa icyo navuga nuko mu kwa 12 hari Life is Funny, ari cyo gitaramo cyanjye. Urumva tuzatugera dukora, bigomba guhinduka bitewe n'abandi bakomediye nzashyira muri entertainment, Demikazi entertainment. Nabo ngewe mba nshaka kuzamura nyine platform y'umukomedian. Ubu nk'iki gitaramo nagiteguye kugira ngo Jafet na Etienne nk'abantu bakoze content igakundwa, bayimurikira abanyarwanda live bayikunde. Niko kuzamura umuhanzi. Naho kuzamura umuhanzi nagara kumubwira ngo uzaze mu gitaramo cyanjye performing. Bakoze igitaramo nagari cyanjye. Bivuze ko iki gitaramo cyaba ari cyo kuruncinga izina Demikazi. Demikazi ni nayo yateguye Life is Funny y'umwaka ushize mu kwa 12. Yo isanzweho, ariko by'umwihariko nyine message bayatambutse. Dusohoka kuri ubutumwa ujyana abantu bitabiriye iki gitaramo. Nababwira ngo murakoze cyane, nabuze ukuntu mbivuga, nabuze ukuntu, kuko nashimiye cyane nyine, bituma mva muri character y'umukomediye. Imana ibaho umugisha nta kindi. Abasitari bitabiriye iki gitaramo, ko twabonye
neza n'abandi bose bari nta nubwo nari nzi ko Muse neza yaje yaje ariko abasitari bari mu bantu dukorana ba hafi nyine ku sapotinga kandi ibintu dukora nyine bikundwa n'abantu bose natwe turabashyigikira ni inshuti zacu umuhanzi wese ukorera mu Rwanda hano hafi nitapendo numvishe ngo yaje bose ndabashimira kabisa nanjye ibitaramo byabo nzajya mbigaragaramo murakoze sawa urakoze cyane